ireba kure nayo ibigushimira. Mu gusoza rero inama y'Episkopi Gatolika nabivuze ko tugushimira cyane, ariko tukizera ko n'ubundi tuzakomeza kukubona hafi yacu umujyanama n'umuntu twungura ibitekerezo rwa buri mu kiruhuko cy'izabukuru. Tugira umwanya wo guhamagara abepiskopi bari mu kiruhuko cy'izabukuru tukaganira, ndetse ni na gahunda ni nayo wayitangije ukituyobora ati bari abasaza bacu, ni byiza nuko twajya tugira umwanya wo kubahamagara nabo tukaganira tugasangira bakadusangiza ku bunararibonye bwabo. Ubwo rero turakwiteguye bizakomeza kudusangiza byiza bidufasha gukomeza kuyobora imbaga y'Imana uko bikwiye. Ndabasuhuje kandi mbaha ikaze mwese dukomeza kubana umunsi ku wundi. Tariki ya mbere ukwezi kwa cyenda 2024 nibwo nyir'icyubahiro Musenyeri Rukamba Filipo, umwepiskopi wa Diyoseze Gatolika ya Butare, yahimbaje yubile y'imyaka 50 amaze ahawe isakramentu ry'ubusaseridoti. Yanaboneyeho umwanya wo gusezera, ariko avuga yuko atagiye mu kiruhuko cy'izabukuru, ahubwo kubera ko agifite imbaraga azakomeza gukora imirimo inyuranye ya gitumwa, harimo no kwigisha mu mashuri abanza isomo rya gatigisimu. Ahimbaziye yubile nyir'icyubahiro Musenyeri Anacleti Mwumvaneza, umwepiskopi wa Diyoseze Gatolika ya Nyundo, wari uhagarariye inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda muri ibi birori. Sabye nyir'icyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba kuzakomeza kubaba hafi abagira inama nk'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda, dore ko nyir'icyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba yabaye umuyobozi w'inama nkuru y'Episkopi Gatolika mu Rwanda mande ebyiri zose, akaba ari nawe washyizeho gahunda y'uko bazajya batumira abepiskopi bari mu kiruhuko bakabagisha inama, nabo bakabagira inama muri gahunda zitandukanye, ndetse n'ubunararibonye bakabubasangiza mu mirimo ya gitumwa. Nyir'icyubahiro Musenyeri Anacleti Mwumvaneza yasabye rero nyir'icyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba kuzaba hafi, ndetse kuzaba hafi cyane y'iyi nama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda muri ubu butumwa. Amwizeza ubufatanye, ndetse amwizeza yuko nabo bazakomeza kumuba hafi ndetse no kumwiyambaza mu mirimo itandukanye ya gitumwa. Nyir'icyubahiro Musenyeri Anacleti Mwumvaneza kandi yavuze yuko guhimbaza yubile y'imyaka 50 y'ubusaseridoti atari ibya buri wese, ahubwo ko ari ingabire y'Imana yitangira igihe ishakiye ikayihereza uwishatse. Muri uyu mwanya reka twumve ijambo rya nyir'icyubahiro Musenyeri Anacleti Mwumvaneza yagejeje kubitabiriye ibirori bitagatifu byo guhimbaza yubile y'imyaka 50 ya nyir'icyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba. Guhimbaza yubile nk'iyi ngiyi y'imyaka 50 y'ubusaseridoti ni amahirwe adahabwa abantu bose. Nk'uko rero korari yakomeje kubidufasha turirimba, ni umwanya mwiza wo gushimira Imana kubera ingabire ikomeye Imana yatuye Musenyeri Filipo, none ikakomeza kumuba hafi akaba ageje ku imyaka 50 y'ubupadiri. Ni umugisha ukomeye cyane, ni Imana ikomeye cyane. Ndashaka kugaruka gato ku magambo umwepiskopi abwira umudiakoni itegura guha ubupadiri. Hari inyigisho ndende amuha amwibutsa icyo kiliziya imutegerejeho, ndetse akajya nibaza mubaza akagenda abisubiza buruhu, aravuga ati ndabishaka. Yajya kurangiza akavuga ati ndabishaka kandi Imana izabimfashamo. Ayo magambo murayibuka. Ubu rero turishimira ko ndabishaka Musenyeri Filipo Rukamba yavuze icyo gihe hashize imyaka 50 yabihuje n'uko yabivuze. Imigambi yemereye umwepiskopi n'imbaga y'abakristu icyo gihe muri imyaka 50 yarabihamije. Ariko ka kajambo diakoni avuga ati ndabishaka kandi Imana izabimfashamo, kuko Imana yarabimufashijemo. Imana turashimira ko yamubaye hafi ikamufasha kunoza neza ubutumwa bwe bujyanye n'umuhamagaro we, tukaba tumuvuga ibigwi nyuma y'imyaka 50 afashijwe n'Imana. Ndagira ngo Imana tuyishimire, ariko tunashimira na Filipo wemeye ugushaka kw'Imana.
mumiri mu musaserdoti akora nyinshi mu musaserdoti ni mishi cyane uko mubizi muyibona no muhuza y'Imana n'abantu no mubyeyi no mujyanama w'abantu bose abakuru n'abatoya urubyiruko buriya byose babishingiye ku mirimo itatu y'ibanze ingenzi nayo nyine umwepiskopi yabwira umudiakoni yamutegura kumwe ubupadiri n'ukuyobora imbaga y'Imana no kugisha ijambo ry'Imana no gutagasifuza imbaga y'Imana. Iyo mirimo y'ibanze uko ari itatu ikagira ibindi bishamikiyeho bituma umupadiri nyine akora ubutumwa bwe neza. Turashimira Musenyeri Filipo Rukamba kuko yayoboye imbaga y'Imana n'abambanije babigarutseho cyane. Yayoboye imbaga y'Imana ayigeza ku Mana, ayikundisha Imana, yigishije ijambo ry'Imana mu buryo bunyuranye. Yatagatifuje imbaga y'Imana mu masakramenti anyuranye yatanze, buri wamubaza abantu yabatije ni benshi cyane. Abo yaba Eukaristiya ya mbere penitensiya yose nyivuga kuko ni nibanga ntawe ubivuga. Abo yahaye isakramenti ryo gukingirwa, abo yahaye ubupadiri, ahose yatagatifuzaga imbaga y'Imana kandi tukamushimira ko byatanze imbuto nziza. Abo yatoje kuyoboka Imana bakavamo abakristu beza, abigisha ijambo ry'Imana rikabacengera rikabanyura ndetse rikanabahindura bakaba abakristu beza. Abo bose aya masakramentu anyuranye nizo za mbuto dushimira Imana muri iyi myaka 50. Twebwe nk'abepiskopi muri Episkopi Gatolika mu Rwanda twabanye nawe twakoranye nawe dufite byinshi tumushimira yakoze muri Kiliziya y'u Rwanda atari ahere muri diyosezi ya Kibungo birumvikana mu maparuwasi cyane cyane mu burezi kuko ubuzima bwe yakunze kuba mu burezi mu maseminari matoya makuru kugeza igihe afatiye inkoni y'ubushumba bwo kuyobora diyosezi ya Butare babigarutseho muri imyaka 50 kimwe cya kabiri kirenga imyaka 2 ndetse imyaka 27 ayimaze ari umuyobozi w'idiyosezi ya Butare nk'uko narabwe Butare amaze kwivuga simbigarukaho. Hari byinshi umushimira yafashije diyosezi ariko nk'uko nabivuga n'umunama wacu w'Episkopi Gatolika mu Rwanda tukaba dufite byinshi tumushimira ndetse yagize n'umwanya wo kuyobora inama yacu muri manda ebyiri zikurikiranye. Yatufashije muri byinshi, yatugira inama muri byinshi, yadufashije kunza neza inshingano zacu. Ibi byose tukaba tubimushimira. Muri iyi minsi abo twakiriye inkuru nziza yuko nyir'ubutungane Papa Francisco yemeye kwakira ubusabe bwe bw'uko yajya mu kiruhuko cy'izabukuru akagenera uzamusimbura yitiriwe Musenyeri Ivan Bosco Ntagungira. Musenyeri Philippe yahuye n'abanyamakuru mwarabisomye hirya no hino mu binyamakuru akababwira ati ntabwo ngiye mu kiruhuko cy'izabukuru kandi koko nibyo nta mupadiri ujya mu kiruhuko cy'izabukuru. Nawe padiri arakora igihe cyose Imana imuhaye ubuzima, akomeza kuba wa muntu uyobora imbaga y'Imana, wa muntu ugisha ijambo ry'Imana, wa muntu utagatifuza imbaga y'Imana. Turamushimira rero ko nubwo nyine agiye mu kiruhuko cy'izabukuru nk'uko tubivuga ariko mbese ko afite imigambi myiza yo gukomeza kuba umuntu ufasha abantu, umuntu ugira inama abantu, ndetse cyane cyane yavuze ko ashaka gufasha abantu kumva neza, kumenya neza katigisimo
iryo ni rya jambo ry'Imana ashaka gukomeza gufasha abantu kwiga no kuricengera. Navuze ko twakunze kumubona cyane cyane mu burezi yayobe na komisiyo yacu y'inama episkopi gatolika ishinzwe amashuri igihe kirekire. Nibagiye mu kiruhuko cy'izabukuru yari akiyobora, nishinzwe kwigisha katecheze katigisimu, yakunze gukomeza kwigisha mu seminari nkuru Munyakibanda kandi afite n'imirimo ikomeye yo kuyobora diyosezi. Byose ni ibyagaragazaga kwa gushaka yandabishaka. Nababwiraga mu kanya yari yaremereye Imana ahabwa ubusaserdoti. Musenyeri Filipo rero gushimira ni ijambo ryoshye cyane kurivuga, ariko hari byinshi umuntu yakwandika n'igitabo tugushimiye byose wakoze, haba kiri muri diyosezi ya Kibungo ariko nawe ugeranga muri diyosezi ya Butare. Hari byinshi bagushimira bari babigarutseho binyuranye mu burezi, mu isanamitima, mu gufasha abantu mu buryo bunyuranye mu mibereho yabo, kwita ku bakene n'abandi. Ibi byose kandi ukabikora bwicishe bugufi mu bwiyoroshye. Ibyo ni ibintu tugushimira kandi turizera ko na Nyagasani Imana ireba kure nayo ibigushimira. Mu gusoza rero, inama y'Episkopi Gatolika navuze ko tugushimira cyane, ariko tukizera ko n'ubundi tuzakomeza kukubona hafi yacu nk'umujyanama, nk'umuntu utwungura ibitekerezo. Rwaba uri mu kiruhuko cy'izabukuru, tugira umwanya wo guhamagara abepiskopi bari mu kiruhuko cy'izabukuru tukaganira. Ndetse ni na gahunda ni nayo wayitangije ukituyobora, tibare abasaza bacu ni byiza niko twajya tugira umwanya wo kubahamagara nabo tukaganira tugasangira bakadusangiza ku bunararibonye bwabo. Ubwo rero turakwiteguye ibizakomeza kudusangiza byiza bidufasha gukomeza kuyobora imbaga y'Imana uko bikwiye. Soza rero nagira ngo nanjye nkuko n'abandi babigenje, ariko tuzagira igihe cyabyo ubundi mu by'ukuri, ariko mbonero nanjye kwishimira izina rya Episkopi Gatolika mu Rwanda mugenzi wacu batowe nicyo Musenyeri Yohani Bosco Ntagungira. Tumwifuriza ikaze mu nama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda ku itariki ya 5 z'ukwa 10 tuzaba turi aha ngaha, ariko ntibyabuza ko mbere yawe tumubwira ngo urakaza neza. Narambiranye rero kugira ngo bashimire mwese episkopi, bayobozi b'umuzango bwite za leta, abasaserdoti bihaye Imana, mbaga y'abakristu, kuba mwaje kwifatanya natwe kugira ngo duhimbaze yubile y'imyaka 50 y'ubusaserdoti ya Musenyeri Filipo Rukamba. Mwakoze, murakarama, mukomeze mugire yubile nziza. Reka mbashimire mwe mwese mudahwema kutwereka ko duhorana kuri uyu murongo wa YouTube. Dushimire nyiricyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Tumwifurize ikiruhuko cyiza, tunifurize ubutumwa bwiza kandi